Leo États-Unis, écoutez cette voix, la terre vous appelle. Nyumbani pana wasubiri kwa umoja na amani. Twende pamoja, twende, turudi nyumbani, turudi, main dans la main, oui, pour reconstruire notre terre. Twende pamoja, twende, turudi nyumbani, turudi, main dans la main, oui, pour reconstruire notre terre. Mulenge, Amani Minembwe moja, twende nyumbani, twende, tujenge pamoja, pamoja, Kimia, paix, espoir, notre héritage, notre avenir, Kimia, paix, espoir, notre héritage, notre avenir. Kimia. Tunawashukuru wote wanaotafuta amani kwa moyo wa upendo, kwa nguvu ya umoja. Merci à tous qui servent notre peuple. Bango nyonso na esika nyonso, mosala ezali moko, Kimia. Liboso ya nyonso. Twende, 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 pamoja, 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 tous ensemble. Mulenge, Amani, Minembwe, umoja, twende nyumbani, tujenge pamoja. Kimia, paix, espoir. Merci Général Sematama. Merci, Merci à tous qui travaillent pour la paix. Asante sana, Bango nyonso bazali kosala mpona kimia. Asante, Asante, asante. Asante. Ha, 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 ha. Asante. Ah, ah, ah. Hey. Asante. Asante, Merci beaucoup. Asante, Merci beaucoup. Merci. Unahamasisha watu Warudi nyumbani. Ya Gipupu iri ku ruhande, mbese irimo n'umunara hagati, amazu nayo yose muri kurangiza ni umuhanda wa Gipupu. Urakoze cyane afande. Hanyuma hari abantu bavuga ko imbaraga muba mukoresha zidasanzwe muri ino minsi ya none, sinzi icyo wabivugaho. Hari undi musada mwaba mufite wavuye mu mahanga se cyangwa ahandi wabwira barimo kudukurikira nonaha? Imbaraga zo ni zo dusanganywe, nta nubwo tutazigeze, kubera ko tugize imyaka myinshi turwana n'amareta, yaba leta ya Kongo, yaba leta y'u Burundi, yaba imitwe iva muri ibyo bihugu byombi, ariko igihe cyose twarwanye n'ubundi ntabwo tutabatsinze, nubwo bagiye bibasira abaturage bacu, ariko twakomeje kubarwanirira twirwanaho kugeza uno munsi wa none. Urumva iyo tutaza kuba dufite imbaraga baratumaze, ko kuba tugifite abaturage twarwaniye iyi myaka 9 ni ibigaragaza ko imbaraga n'ubundi ntabwo tutazigeze. Nanone n'ubu nta kibazo twe dufitanye n'abaturage. Abaturage bahunze kubera ko adui yaje gutera, ubwo yabaciyemo ahunga, bahunga nabo baja mu bisambu. Ubwo rero n'ubundi abumva iyi mvugo cyangwa abashobora kubasobanurira, babwira ko nta kibazo dufitanye n'abaturage. Ubwo n'ubundi abashefu babo bazaza kutureba mu maeneo yacu, ubwo tuzaze kwigana nabo uburyo abaturage twabatuza. Ubwo tuzamenya ahantu hari umutekano dushobora kubabonera umutekano uhagije, yaba hano Gipupu cyangwa ahandi twakumvikana nabo kugira ngo bakomeze bature nta kibazo, kuko twe turwanira abaturage muri rusange tutarabanura. Twebwe ubusanzwe intego zacu ntabwo cyane ari ukugenda dufata imihana, ahubwo intego yacu nyamukuru ni ukuntu kurenganura abaturage bose barengana. Ubwo rero twari tugera hano twari twavuganye n'abasore b'ahangaha, bamwe b'abamayimayi bagaragaza ko bafite ubushake bwo gutuza abaturage cyangwa se bafite icyerekezo nk'icyo natwe dufite. Ubwo twari twasezeranye nabo ko tugomba gufatikanya gucunga abaturage, turanababasigira. Noneho nyuma yabwo urumva niho twavuze ko FARDC n'Abarundi aribo baje guperturba iyo mikorere yose n'imikoranire, bafatanyije n'abandi bazanye batari baraje kwifatanya natwe. N'ubu ngubu dushobora kuba hano cyangwa ntituhabe bitewe na nécessité. Ubwo rero abaturage baho baje tukigana nabo, tukabona ko umutekano wabo uhagije hano Gipupu, twagumana nabo, ariko kandi biranashoboka ko batubwira ko hano Gipupu bidashoboka ko bahatura kubera ko bageze igihe bakandamijwe n'abana babo, twebwe twabarebera ahandi hantu twabatuza. Murakoze cyane afande. Hanyuma ikibazo cya nyuma, ubu muhagaze hano kuri segiteri niho uri, ingabo wenda zanyu zakomeje. Muri hehe? Hasigaye hehe kugira ngo aka gace mube mwagakontorora kose? Ndatekereza ko hano turi Gipumbu, mu mihanda iri imbere ho gato, iyo forces zacu zigeze ni hafi ku Kibira, kuri forêt équatoriale. Ni ukuvuga ngo abari hano Nyabindi muri kushoto kwacu, mbese bo bashaka guheza n'ubundi imihana. Abari Giseke naho, imbere ya Giseke nta wundi muhana uhaba. Abari hejuru iriya top rya Karinga hejuru no hirya yaho za Gonga, muri kuriyaja za Kabara na za Kirimamba, n'ubundi naho hose ari guheka. Mbese nuko niko bimeze hariya. Ni ukuvuga ngo turi hafi tugana ku mwisho w'imihana yabo yose. Sawa, niko wabwira abadukurikirana kuri uno munota wa none, fande? Icyo tubwira aha badukurikirana, icya mbere ni ukubabwira ko twebwe turi igisirikare cy'umwuga gifite indangagaciro zo gutuza abaturage, kandi tugakomera kubona abaturage barengana. Icya kabiri, turasaba n'ubundi aba bamayimayi duhanganye n'abana bo muri kano karere, nibaze baze biripotinge, tuvugane, tubigishe uburyo baza bacunga abaturage n'uburyo bwo kugarida indangagaciro z'igihugu. Nicyo twababwira. Mwaramutse, fande.